Izi mvururu zamaze hafi isaha yose zashojwe n'abasore babiri ndetse n'inkumi ebyiri baturutse mu bipangu, bigaragara ko bahereye kare bashyamirana bagera mu muhanda ahirengereye. Aba basore bombi bakomeretse bakomeza kurwana, buri mukobwa afite umusore ari kurwanirira. Hari mu masaa mbiri z'igitondo kuri uyu wa gatatu, umunyamakuru wa Yongwe TV agera aha aba barwaniraga mu mudugudu w'inkingi mu kagari ka Kamutwa mu murenge wa Kacyiru mu karere ka Gasabo, ku muhanda ahazwi cyane nko ku Kinamba. Nta mpamvu nyayo yamenyekanye yaba yatumye aba basore n'inkumi baramuka bambaranye aka kageni, gusa abaturage bagaragaza ko babonaga barwanira telefone ariko bameze nk'abafite agasamusamu. Na abasore babiri barwanaga, ahubwo abakobwa nawe buri mukobwa afite uwashyigikiye n'undi washyigikiye. Bakomerekanyije cyane kuko bose bavaga amaraso. Baturutse muri karitsiye, ntabwo baturutse mu kabari. Baje bafatanye barwana. Ahantu bari bavuye ntawahamenye. Ketse niba bashobora kuba baturutse mu tubari two ruguru, kwa ruguru muri karitsiye. Bamanutse ruguru iriya muri karitsiye barwana. Ntabwo naguhamiriza ngo bavuye mu rugo runaka cyangwa bavuye mu nzu runaka. Twabibonye bigeze hano ku muhanda. Hari harimo abahungu babiri, abakobwa babiri. Ariko buri umwe yagiraga uwarwanirira. Ari umukobwa umwe yarwaniraga umuhungu. Ari undi mukobwa nawe arwanira uwo bari bari kumwe. Ari abahungu babiri bari bashyamiranye bavuga ko ikibazo giturutse kuri telefone. Ni urugomo rukabije, ni urugomo ariko rurimo n'ubusinzi nyine, kandi urabizi ko muri iyi minsi inzoga barimo gukora wa mugani ntizadunda ubwonko. Barwana gutamenya icyo bapfa, gusa bateraniraga telefone sinzi icyo aho bari bayikuye. Ariko barwanaga nta n'umuvuga. Uruja Nigeria Tiride, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kacyiru ku murongo wa telefone, yatangarije Yongwe TV ko muri aba hari abakomeretse ku buryo bamwe batawe muri yombi, abandi bakabanza kujyanwa kwa muganga. Ariko ngo ikibazo nk'iki kiratanga umukoro wo guhagurukira utubari ndetse n'ikindi cyose cyaba intandaro y'ibikorwa nk'ibi. Ariko na abasore babiri batashye mu rukerera basinze, bahura n'umukobwa, ntabwo tuzi niba basangiye kuko abantu baracyakurikirana amakuru, nabo basinze urabyumva, hanyuma bararwanda. Ariko kugeza ubu kumenya icyo bapfuye n'iki, ntabwo twashyizeho ababikurikirana kugira ngo turebe nyine mu by'ukuri dufashe abaturage. Gusa icyakozwe ni uko babafashe, uriya wakomeretse ajya kwa muganga, hanyuma abandi bari kuri rebu. Mu by'ukuri ikijyanye n'ubusinzi ibyo ni ikintu navuga kijyanye no gukomeza gukora ubukangurambaga, abaturage bakagira uburyo babwirinda. Mu by'ukuri ubwo natwe nk'inzego zibegereye tugakomeza gufasha kwegera utwo tubari. Ariko mu gukurikirana icyo nabonye mu itsinda twashyizeho ni no kutumenyera nyine muri rusange naho ibyo byabereye, kugira ngo akabari byabereye mbere y'ubukangurambaga muri rusange, ariko abantu bakegerana nako kabari bakakaganiriza, byaba na ngombwa hakajyamo n'ibihano. Kuko urebye amasaha byabereye n'amabwiriza ko tubari dufunga nibura saa munani, unako bari bashobora kuba bakoze bakageza mu gitondo nyine nka kiriya. Izi mvururu zahoshejwe na polisi y'igihugu, bamwe mu baturage bagaragaza ko bashingiye ku bantu bahuruye bahagera bakahaguma, usibye kuba ibyabaga bishimangira urwego rw'ubusinzi bamwe bariho, ngo ni n'ikimenyetso cy'ubushomeri ku bandi baba baramutse bagenda ariko nta gahunda y'akazi ifatika bafite. Nibyo nakubwiye ngo ntago wazinduka ujya mu kazi ngo umare iminota 30 uhagaze ureba umuntu urwaye, nuko nta kazi nyine. Baje bakururana barwana bikubitana hasi bavushana amaraso nyine, nuko byagenze. Amakuru yuko bashobora kuba bapfuye ko abakobwa bari Indaya abasore ari abakiriya ntibumvikane, mwebwe ntayo mwumvise? Oya, ibyo ntabwo aricyo bapfuye, kuko iyo aba aricyo bapfuye umwe yari kuba arwana n'umukobwa undi arwana n'undi mukobwa. None ni abasore babiri barwanaga, ahubwo abakobwa nawe buri mukobwa afite uwashyigikiye n'undi washyigikiye. Ntabwo aribyo bapfaga ibindi. Ntabwo twabashije kumenya ko hari amakuru avuga ko hari telefone bapfaga. Bari baraye mu kabari basinze, urumva. Iyo ntibonye agafaranga kanywa agasinda byanga bikunda ararwana. Nicyo kintu bapfuye. Hanyuma noneho mubona ari iki kiba gikwiriye kugira ngo imvururu nka ziriya z'igitondo noneho ku bantu bakiri bato ibyo aribyo byose bari urubyiruko, mubona ari iki gikwiye gukorwa? Ni ugucunga umutekano nyine. Nk'aho hari akabari hakajya haba hari abantu bashinzwe umutekano, nk'uko batangiye kurwana hakiri kare abantu bakabafata ntibarinde gukomeretsanya nk'uko byagenze cyane.
bakomerekenyeje cyane kuko bose bavaga amaraso. Ninde wari wakomeretse cyane? Na abasore, abasore bose bari bakomeretse. Abakobwa se nibo bakomerekeje? Oya, bo ubwabo nibo bikomerekeranyije, abo basore nibo barwanaga, ahubwo abakobwa bo ba umwe agenda agakiza sheriwe n'undi akiza sheriwe. Kuvuga byari byakundanye? Eh, niko byagenze. Byabindi byakundanye bijya? Ahubwo hari akabazo nshaka kukubaza. Utubariza abapolisi niba ikintu cyitwa ipingu cyaravuyeho. Amapingu ntayo bakigira. Barwanye nk'iminota nka 40. Urumva? Abapolisi babafata. Ni ukubera iki batabambikaga amapingu? Niba uri umuntu yambaye ipingu uko atuza akicara hamwe. Barinze banagenda bamaze nk'isaha yose. Nta pingu. Amapingu nyine yageze aho barayabujije. Ntabwo polisi ikigira amapingu. Eh, utubarize. Eh, nicyo twibajije. Bamaze nk'isaha irenga. Barwana. Hari n'abapolisi babakiza. Ariko uwo bafashe bakiticara hariya. Nta pingu. Nicyo cyatumye umwanya uba muremure. Iyo haba amapingu bakagenda bafata umwe bakamutera ipingu, wenda ntabwo byari kumwe umwanya nk'uwo byamaze. Je kumenya wenda amazina yabo cyangwa se oya amazina yo ntago twayamenya natwe ntago tubaze ariko barabasore babiri n'abakobwa yego kubona nuko akazi karabuze muri iminsi kabisa none se ubu ngo muri iki gitondo ubona isoko n'amaduka ngo bacungereye abasinzi urabona atari ikibazo se ni ikibazo gikomeye abantu bari benshi se ko eh hari abantu benshi ni mu modoka yari yahagaze yabuze haca urumva cyari ikibazo ahubwo nanone ikibazo dufite nk'abapolisi kuki batakigendana n'amapingu koko numva atari ikibazo se ntabwo akigendana n'amapingu uzikomba ryabayana n'abapolisi yaba kubitaguye ntibaze se amapingu amaze iki kuki badetaho bashyiraho amapingu ngo bive mu nzira urumva ni ikibazo urumva nyine se nakubwira ngo kira ni bwa bushomeri bwa buraha abantu baba batambuka bareba uko byagenda nyine Kigali nuko babimeze nukwiheba nyine biraho none se ndabaza bariya bakobwa na bariya bahungu bari baturutse bariya abantu baba baraye banywa nyine none se hano se hari utubari twinshi cyane se hano hari utubari twinshi barara banywa ariko nyine urumva ntiwamenya amafaranga bayakura bariya nka bariya ni ikibazo guhangayikijwe n'uburyo polisi nta mapingu yabambitse uzigiye amapingu bayambitse ari abanyerondo baje nabo ku murenge menya abanyerondo rero basigaye batunga amapingu bivugwa se ahubwo rase navuga ngo kira n'urugomo rukabije n'urugomo ariko rurimo n'ubusinzi nyine kandi urabizi ko muri iyi minsi inzoga barimo gukora wa mugani ntizadunda ubwonko nta nzoga ziri inzoga za make zose urazinywa ukaburasaza kandi bari abantu ko bababonye nta n'umwe unywa rike nta n'umwe unywa primus ni rike urumva ni ikibazo rero aya marikeri nayo batangira bayavugeho bayarebe amenye harimo n'abadayimoni muri aya marikeri rwose bari abantu rero muri make barwanaga bameze nk'ibiragi barwanaga utamenya icyo bapfa gusa bateraniraga telefone sinzi icyo aho bari bayikuye ariko barwanaga nta n'umwe uvuga nyine ikintu gikwiye gukorwa ni ubukangurambaga n'abanyarwanda bakaba bari hafi aho ngaho mu baturage urumva niba abantu bashobora kurwana isaha yose nta munyarwanda urahagera ni ikibazo nta muntu ushinzwe umutekano urahagera urumva nimba umuntu wo muri traffic ushinzwe imodoka ari ujya gukiza abantu barimo bararwana kandi tuvuga ngo dufite abanyarwanda dufite abandi bashinzwe umutekano hafi aho ni ikibazo gikomeye cyane yamaze hafi nk'amasaha abiri bambaranye kabisa murakoze cyane urabona aha ngaha imirwano yahabaye habaye imirwano ikaze cyane kandi yaturutse ruguru muri karitsiye twagize imana kubera ko abapolisi b'abatarafiki bari bari hano iyo bataza kuba bahari yenda hari no kugaragara intumbi ingumi zavuzaga ubuhuha ahangaha zavuzaga ubuhuha ahangaha
abapolisi baraza barakiza kugeza ubwo haje n'undi mupolisi wigenderaga nawe abijyamo arabakiza. Ahubwo nimushaka amakuru nkuko mujye mwegera n'abayobozi. Niba umupolisi w'umutarafiki arahangaha mu muhanda, okay, turabyemera ko ari umupolisi ushinzwe umupolisi ashinzwe umutekano. Ashinzwe umutekano w'umuhanda, agashinga umupolisi, agashingwa umutekano w'abaturage n'ibintu byabo. Iyo bataza kuhaba rero ibintu biba byacitse, ahubwo mujye mwegera n'abayobozi bakuru. Ese niba intambara ibereye nk'ahangaha mu rusisiro, ni umuhanda unyurwamo n'abayobozi b'ingeri zose, na Perezida wa Repubulika umuhanda arawukoresha, amanutse se agasanga intambara nk'iyi ngiyi hano kuri uyu muhanda, ahubwo nk'igihe abapolisi batabaje bajye batabara vuba na bwangu, ko hari imodoka ari y'umurenge ibihari n'abaturage bayikuze, hari imodoka ari za polisi, hari n'izindi zishinzwe gutwara inzererezi nk'izo zirara mu kabari, zirara ziramuka zirwanira aha ngaha. Niba umuntu atabaje atabaze vuba na bwangu, ko uyu muhanda urakoreshwa cyane kandi ukoreshwa n'abantu benshi batandukanye b'abayobozi. Urumva twe twabibonye bageze hano ku muhanda, bari baturutse ruguru muri karitsiye, ntabwo tuzi ngo ruguru byatangiye ryari, ariko aha ngaha byamaze hafi nk'iminota 40 babicaje hariya, nta pingo ntaki, n'uwari gushaka ari kwirukanka akigendera, kandi yagera hariya akagaruka akongera agacakirana na mugenzi we bagiranye ikibazo. Tuzi ko umupolisi ahari abashinzwe umutekano w'abantu n'ibintu byabo, kandi abafite n'ikintu kimufasha kwirinda wa muntu ufite amahane, akamwambika amapingo akamwicaza hariya, ariko iminota 30-40 igashira umuntu yicaye hariya yakomeretse arahaguruka arashaka kongera gufata mugenzi we barwanye, nta pingo ntaki, yagomba no guhaguruka akirukanka akigendera, kandi agakata inyuma akaza agahura n'uwo wundi bakongera bakarwana. Bari babiri, abasore babiri bashyamiranye inshuro zigeze muri eshatu, umwe bamwicaza aha undi bamwicaje hariya, ahaguruka ashaka gushyamira mugenzi we, kandi polisi iri aho ngaho ireba amapingo amaze iki. Niba umupolisi agera hagati y'abantu barwana nk'uko nguwo akajyamo nta kintu kiri bumufashe kugira ngo byibura wa wundi ufite amahane yicara aho ngaho, ntago byakunda, ntago byakunda. Bari bafite amahane menshi cyane abo bahungu babiri barwana, umwe yahagurukaga kandi bamwicaje nshaka guhaguruka ngo ashyamire mugenzi we, umupolisi akajya kongera kumwicaza. Amapingo ni icyabereye, turabyemera inkoni zaraciwe, ntago yaba ajyamo ngo akubite, ariko niyo yataza kuba yambaye uriya mwambaro w'impuzangano nawe aba yakubiswe, kandi kubera icyo aba yakubiswe, kubera ko nta rya pingo yari afite ngo yifashishe kuri ba bandi barwana babambika amapingo abicaza aha ngaha. Umupolisi ntago agira umupaka, hariho hose yahagera agatabara, ntago ari ukuvuga ngo ni umutarafiki, nabona abantu barwana hariya arabihorera, hagomba kuba kizakitabaza izindi nzego zimukuri. Ariko niba barwanye ubwabo nta muturage basagariye, nta muturage basagariye, nta muturage basagariye, birwaniye bo ubwabo. Gusa ikintu dushaka kuvuga ni nk'uko nguko abapolisi babakijije, umwe akamwicaza hariya undi akamwicaza hariya, kandi ukabona bashaka gukomeza gushyamirana abapolisi bahari. Ese abapolisi reka tuvuge ko ari abatarafiki hano mu muhanda, babakuriyeho icyo amapingo, kandi amapingo kera barayagiraga, ntabwo rero biriya byakunda, ntabwo byakunda, hagomba kubaho ikintu gituma na wa wundi ufite amakare cyane acogora akabanza akicara akabona ko itegeko ari itegeko. Bariya abantu bari bakusanyitse bari benshi bafashe umugereke, biriya bigaragaza iki? Biriya kuvuga ngo abantu bashungereye nibyo nakubwiye ngo ntago wazinduka ujya mu kazi ngo umare iminota 30 uhagaze ureba umuntu urwa, ka kazi se uzaba ugiye ugatangira rya? Nuko nta kazi nyine, nuko nta kazi baba baramukiraho, ko ntago waba ufite ibigwangayikishije mu mutwe ugiye gushaka umugati w'abana ngo ubone ibintu nka biri uhagarare, ari gihe ntago nahagarara nakomeza nkajya mu nzira zanjye hajya gushaka umugati w'abana kuko niwe uba wambyukije. Namwe murakoze cyane. Dieudonne Nshimiyimana, Yongwe TV, i Kigali.